Dushimira wowe ukomeje gukurikira video zacu tugenda tugushyirira kuri YouTube channel Urumuri TV 20. Muri kumwe na Dusengumuremyi Emmanuel wabateguriye iyi video. Kurikira iyi video irimo amagambo y'ubwenge yahindura ubuzima bwawe, ntuyicikwe. Kora like, subscribe niba utarayikora, kandi warayikoze ima like wikomereze. Amagambo meza wagenderaho mu buzima bwawe. Icya mbere, kwimenya ni ingenzi cyane. Iyo umaze kwimenya ntawe ugutegeka cyangwa ngo akujyane aho ashaka. Mu by'ukuri kwimenya ni ingenzi mu buzima. Imenye ntihazagire ukuyobora aho ashaka. Komeza ubuzima urimo, niyo nzira y'ejo hazaza. Icya kabiri, kumenya abandi mugendana. Iyo umaze kumenya abandi bizakorohera kumenya uko ugomba kwitwara mu buzima bwawe. Ibyo bituma ntawe ukuyobora uko yishakiye cyangwa ngo akujyane uko abonye. Icya gatatu, menya ko ntawe uhora yishimye. Iyo umaze kumenya ko ntawe uhora yishimye, ubuzima buzakorohera bitume ugira ubuzima bwiza. Burya ubuzima buhora buhindagurika. Menya ibikwiye ubeho neza. Icya kane, iyubahe n'abandi bazakubaha. Mu gihe wiyubashye n'abandi bazakubaha. Iyo wiyambuye agaciro ntawe ukaguha. Ihesha agaciro uzaba wandebereho. Icya gatanu, ubaha intego zawe. Uko utekereje intego zawe unakomeza ingamba zihamye, bituma ugira ubuzima bufite icyerekezo. Icya gatandatu, igire ku bandi bafite icyo bagezeho. Igire ku bafite icyo bagezeho biguhe icyerekezo cy'ubuzima bwiza. Komeza inzira ikubereye uzagera kuri byinshi. Kora subscribe, like, share na comment. Niwe musanzu musabye mu byo murakoze. Mwari kumwe.